Amen, amena. Ye muho, uku nguku ndeba gutya pe, yaragwiriye iranarenga. Mwana we, iki si igisazira imiki? Oh my God. Mvuze ko uri igicucu naba nkututse. Gusa n'uri igicucu, ahubwo uri igicucu cyane cyane. Ushobora kuba nawe se w'ibicucu byose biri mu Rwanda. Rwose uraduhagarika wanjye ugatangira kuducereza, uraducereza hano, urabona ari mu kabari wambwa we. Yewe, ngaho nyumvira pe, uyu nguyu warabishimangiye, ashiraho n'umunyu, ashiraho n'urusenda, ndagaswi baringinge. Ariko se ubu uyu munsi byagenze gute koko? Uri sérieux koko, mugabo? Ndi sérieux, gusa sawa kuko nanasaze. Uramara kutubwira ngo nuri umuganga, tukubaje niba waradusiramuye, wowe uri kutubonamo abaganga b'abasazi, uraducereza hano ni mu rusenge cyangwa ni mu kabari? Wateze twigira iyo twajyaga n'umwana wawe. Ngaho nimungire inama basi, mumbwishije ukuri. Data, reka nkwibarize, ye muhu, nawe ni gutyo uri kubibona? Ahubwo ndumva ibyo bintu bitaturebaga, washatse watureka tukigendera. Gusa ubwo mwaba mumfashije iki? Tugufasha kiravuga ngo tukugire inama. Niba warakurikiye amatora yabaye ejo bundi, wigeze wumva mu bajyanama batuye baradutoyemo ku buryo tukugira inama wakicucu? Hoya, ndi kubona uri mukuru, ufite imyaka myinshi, kandi abantu bakuru baba barabonye byinshi koko. Umbwijije ukuri utambeshye, uri kubona naniyihe n'abandi bantu uzi? Ahantu mbona mutaniye nawe, uretse ko wowe uri igicucu. Hoya, ntago ni ukuri ndi igicucu pe. Umva, icya mbere ntago nywa inzoga, ntago nsambanaga, nta nubwo nibaga. Ubu koko kuki uri kunyita igicucu, mubyeyi? Mbwiza ukuri pe. Ubu ntabwo usambana n'uru ruhu? Oya. Uru ruhu rumeze uku ntabwo usambana? Oya, ni ipantaro gusa. Katwumva. Ushaka kureba iki? Ese wundi wasambana nande koko uri igicucu kimeze gutya? Hoya, kandi ndi kukubwira nyine ngo ntabwo ndi igicucu. None se ubwo ngubwo kuki wewe uri kubinshinja? Iyi pantaro ureba nta nubwo ari iyanjye, ni iya papa. Uyu mupira nta nubwo nawe ari uwanjye, ni uwa mawe, kandi mbyambaraga namanjije kubibasaba. Ubwo kubera iki unyise igicucu koko? Ariko ubundi Mugabo? ngiye kukubaza ikibazo kimwe. Iyo wifashe ugahura n'umusaza ari n'umuhungu, umusaza w'umusirimu nkana, wowe wiyambara igikoti cyanjye nafuze nako, iki ntabwo nyifura, nyihanaguze esanse. Ipantaro itisi n'inkweto natumije mu mahanga. Ubu ngubu wagiye mu mahanga? Baba we, weho urangira inama nta kabuza pe, kuko umuntu wagiye mu mahanga azi byinshi. Mu mahanga? Nta kabuza, wowe urangira inama pe, umuntu wagiye no mu mahanga azi Ariko byinshi. Nakubaje, ndakugira inama mu mujyanama waso, mu mujyanama wasi, tukigira iyo tujya. Ariko se ubundi papa, uyu musore ndabona afite ikibazo. Reka tubanze twumve ikibazo afite. Niko se musore, ufite ikihe kibazo? Amen, amena. Ye muhu, uku nguku ndeba gutya pe, yaragwiriye iranarenga. Mwana we, iki si igisazira imiki? Iyo bamuzaniraho. Bazana ikinyakuzana ibihinzi bakakujyana zaza we umuki. Wowe wari waramukuye izaza, mbwira nimba harasigayeyo n'ubundi pe, nanjye njye kureba. Ushaka kugizaza? Ii, waba ungiriye neza. Hajya muze, umuhungu wawe ntagiye izaza vuba. Nase nta nomero z'umucungagereza waho ufite? Handi bajyana Oya, inzerezi oya. Kuko nanjye muye n'inzerezi, umfashize wama tugashaka uburyo tuyijyana iyi nzerezi nayo bakayijyana, kuko ndumva ngo ishaka kujya azaza cyane. Sawa sawa, shaka uburyo ubigenza. Turashize none. Ngo iki? Oya, bakujyane. Banjyane? Siho ushaka se? Ii, izaza. Ushaka kugizaza? Yego. Reka bakujyane rero. Hoya. Niyo nzira waca mu nta yindi nzira. Umva, reka mbabwire, ntabwo nshaka akazi ko gucunga gereza. Oya. Nawe si byo bakujyane. Inzerezi, wowe uri inzerezi, bakujyane. Ubu uzi ahantu naringiye? Ndi inzererezi? Ubu uzi ahantu naringiye wowe? Hoya, ngiraga ngira mu rugo. Mugiye kugu Njye hoya, ngiraga Ngiye mu rugo. Hanyuma Kuguteza. izaza ushaka gukora Kujya iki? kuguteza. Izaza ushaka gukora iki? Nanjye kujya kumuzanayo. Umuki uri inzu ushaka umugore? Ii, uri inzu ungana utyo nta mugore ufite? Ndatinyaga. Byibuze se ujya unatereta? Ndatinyaga. Utinya iki? Gutereta. Mwamfashije koko. Wowe se Urumva ufite imyaka ingahe, musore? Narayirengeje pe, uko Ingahe? nguko ndeba iyo bamuzaniraho. Amuzana kuri ingasi nyakuzana amara akazana umuti. Ubuse ndi umugore ku buryo bambaga? Kababwe ku munsi mukuru wa Cyakora Noheli. papa, ndumiwe. Kumirwa gusa. Ndumiwe, ibi bintu biracyaba muri uru Ntabwo Rwanda. kirarongora pe. Eh, ntabwo Ungana ndarongora. ungana ugu n'uru. Gutinya gutereta, nta n'isoni ukabivuga. Eh, ni ukuri ntabwo nakubesha, ni ukuri kw'Imana ndatinyaga pe. None ubwo nongeye kukwita igicucu wakongera ukababara? Igicucu? Nta naho wabihakanira. Abantu batari barongora babitaga ibicucu. Mbese ubwo urumva utari cyo? Aho utari cyo ni he? Basi se nta rindi zina bagiraga? Cyangwa ni gatera? Eh? Ntabwo gatera. Agaki? Akanyine agaki se? Urudo. Uruki nyine, nta kintu kirimo. Bagusiramuye nabi bakijyana cyose. Oya, ntago ngewe nakwisilamuza, reka reka. Nta kintu kirimo, yeee, waba namurenganyaga. Wasanga ariyo mpamvu. Abantu basengaga ntago ku rusengero rwacu nyine kwisilamuza babyemeraga. Azundi bari busiramu kigo numva na. Ariko eh? Murebere neza, murebere. Ya, ndumi nta kintu kiriho. Turashize none. Habe n'akantu iwe, ahubwo amanyurusengero batabemera gusiramura rushahura, barashahuye bamaze. Abantu basengaga ntago ku rusengero rwacu babyemeraga. Oya rwose, ibi ntabwo bibona nubwo bishoboka. Ndumiwe, ndumara. Ariko koko yemwe bahu mwawanyifashirije. Ubwo se urumva nagufasha iki? Ubwo koko usanze nta n'akantu. Ahubwo se so yakubyaje icyo ubu ngubu? Menya nawe uri mu babandi bavutse kuba veterineri. Byanashoboka. Ubu se umuntu None urivuga se- nicyo ataramenya gutereta koko, urumva atari ko bimeze? Yagiye mutima merezeyo mama we. None se ubwo amaherezo mumfashije iki? Hanyuma se musore, urifuza ko twagufasha iki? Wa mukobwa yambwiye ukuri koko, namwe murabishimangiye, kandi ndi igicucu. Oh my God. Wa mukobwa yambwiye ukuri koko, namwe murabishimangiye, kandi ndi igicucu. Habe n'akantu iwe, ahubwo amanyurusengero batabemera gusiramura rushahura, barashahuye bamaze. Ndumiwe, ndumara. Ariko koko yemwe bahu mwawanyifashirije. Ubwo se urumva nagufasha iki? Ubwo koko usanze nta n'akantu. Ahubwo se so yakubyaje icyo ubu ngubu? Menya nawe uri mu babandi bavutse kuba veterineri. Byanashoboka. Ubu se umuntu None urivuga se- nicyo ataramenya gutereta koko, urumva atari ko bimeze?